Teka mubwire bazabwire igikombe pe ko niwe mukozi wa mbere mbonye utinze mu rugo rw'abakire. Ndabona nawe ukwiye igikombe kuko umuntu ugira abandi bantu ugira abasesorera bamubaza happy wari iwanyu wameze ati ajya kumva ureba shaho meze neza ntabwo watekereza yuzi ko no kuva mu babe banamufunga ntabwo ajya yatekereza nuko ari iby'amashuri naho ubundi yakigumiye hariya kabisa kuba bari hano se yaguma hariya papa akabyemera uraza ko numva mukumbuye n'ukuri kandi amaze iminsi itatu yonyine adahari sha nawe ahubwo se mutende hari ikintu ushaka kubaza uri kumva ndi kukumva mbwira bose wawe muri iyi minsi ko nsigaye mbona atameze neza hari ikibazo yigeze agira ntitubamenye umuntu aturuka inyuma ye namukubita ikintu ariko wumve ko uwo muntu nta kintu na kimwe yigeze yiba habe na kimwe ibindi byo ni ibijyanye na Sandra uretse gato niba utegereje ubundi nakomanze nkakoresha ka kantu kakuza kufungurira kano kantu ntabwo gakunda hari igihe rimwe na rimwe rero gusa aba yakajimije ariko ni mu gihe atwaye hanyuma Sandra bimeze bite ejo bundi yaraje nijoro akumva ubu bwose namukibure sinabyumva nijoro arara hano mu gitondo nyine ibintu biba rwaserera intonganya hano ariko n'ubundi byarangiye Sandra ahise agenda Ngwino ntacyo mugira munyegere reka nitahire tuzaye sinakubwiye ko ntacyo mutwara ngwino mubaza nshaka kubaza dadi wawe ari hehe ko namuze kuri fone nkumva ko kabari nawe nubwo se wagezeyo ko n'umusanzu ushagaritse imibereho mpari kumubona gute ndashaka kumenya igisubizo nyacyo papa wawe ari mu rugo muheruka ryari ese reka niba ushaka kumusange mu rugo mutwara agakobwa ntabwo yashaka kujyana nawe uranyumva neza usaba uheruka kumubona ryari kuva cyagera turi kumwe yanze mu rugo ntabwo nongeye kumubona ntabwo ari bwo muheruka rwose sigira kamwe bya bintu nibyo ubu ejo bundi twamurekura yego uwo wasanga yafashwe ubwo rero mwamugumye aho ngaho mukazagaruka ariko n'ibyo yagiye ku murongo neza yego ahubwo se ibijyanye n'umuryango wewe wo sawa yego
reka mufashe niba udashaka intambara hano waje kwambara iki Maman Karine, s'il te plaît.